noneho tuganire gato kuri imirongo dufite imbere yacu no munsi yo kwiga mu Efeso. Turi mu gitabo, mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso mu gice cya kabiri. No munsi turatangira, niba nayita igice cya kabiri cyo mu gice cya kabiri. Ayandi magambo ni hari iya mbere itangira ku murongo wa mbere kugera ku wa cumi, n'ikindi gice gihera ku murongo wa cumi na rimwe kugera ku wa makumyabiri na kabiri. So reka nsenge noneho nsome. Mu gusoma ndaza gusoma guhera ku murongo wa cumi na rimwe kugera ku wa makumyabiri na kabiri, ariko turaza kwiga cyane ku murongo wa cumi na rimwe kugera ku wa cumi na gatatu. Reka nsenge. Uwiteka Mana nzima, wewe mugenga wa byose, turagushimiye cyane mwami ko uturemeye kano karyo, tugashobora mwami guhura n'abera tuvuye mu bice bitandukanye bya Kigali mbeka n'igihugu. Turagushimira mwami kubw'inyota uduha y'ijambo ryawe. Turagushima kandi mwami k'iyo nyota uba witeguye nawe kuyihaza, kuko data wandikishije amagambo yawe kugira ngo abantu bawe bamenye iby'ubushake bwawe, ibyo ugomba mwami ko bamenya bakiri hano ku isi, kugira ngo bakubereho baguheshe icyubahiro muri byose. Reka data ubane natwe muri kano kanya tugiye kwiga mu gitabo cyangwa mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso muri kino gice cya kabiri, aho data turi bwige cyane kuva ku murongo wa cumi na rimwe kugera ku wa cumi na gatatu. Ndakwinginze mwami ngo yego ni nyuguti mwami tuzi dukoresha no mu magambo no mu mvugo zitandukanye tuba turi gukora buri munsi, ariko mwami ko yavuye mu kanwa kawe, ko yavuye umutima wawe, reka data amaso yacu n'imitima yacu bibanze byose kuba byagaragaza reverence, kugira ngo mwami ijambo ryawe turyumve, turyakire kandi turyizere, ariko ikirutaho mwami turyumvire. Reka mwami udufashe, yewe mwami ngiye gufasha abandi, umfashe data koko kugira ngo rino jambo riremereye gutya mwami ngiye kuvuga ndarivuge mwami nitonze kandi kubw'icyubahiro cyawe. Niyo mpamvu mwami nkwinginga ngo ubane nanjye, ubane data n'umuntu wese uri bwumve data, kuko n'uwumva akumva data abifata nk'ibisanzwe azabibazwa mwami ku ijambo ryawe yaritesheje agaciro. Reka mwami noneho udufashe twese, uduhe kunyurwa n'ibyo twigisha mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka nsome guhera ku murongo wa twese turasoma, ariko ngiye gusoma ijwi riri hejuru guhera ku murongo wa cumi na rimwe ndageza kwa makumyabiri na kabiri. Nibukije impamvu yabyo ni ukugira ngo imirongo tugiye kwiga tudatakaza context irimo. Muraza nko kuyibona cyane cyane nk'imirongo tugiye kwiga, uburyo bisaba yuko umenya n'ibivugwa nyuma kugira ngo ubashe kuba watahura neza. So ndahera ku murongo wa cumi na rimwe, haravuga ngo nuko mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri, abo abakebwe n'intoki ku mubiri bita batakebwe, mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo mutandukanijwe n'ubw'Isirayeli, muri abashyitsi ku masezerano y'ibyasezeranijwe, ari nta byiringiro mufite bw'ibizaba, ahubwo mwari mu isi mudafite Imana rurema. Ariko none kuko muri Kristo Yesu, mwebwe abari kure kera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo. Uwo niwe mahoro yacu, kuko yahinduye twebwe ababiri kuba umwe, akuyeho ubwanzi aribwo rusika rwari hagati yacu rutugabanya, amaze gukuzaho amategeko y'iby'imihango umubiri umwe, kugira ngo ba babiri abarememo umuntu umwe mushya muri we, ngo azane amahoro atya, kandi ngo bombi abagire umubiri umwe, abumishe n'Imana umusaraba awicishije bwa bwanze. Yaraje ababwira ubutumwa bwiza bw'amahoro mwebwe abari kure, kandi abari bugufi nabo ababwira iby'amahoro, kuko ari we uduhesha uko turi amahara kubiri kwegera data wa twese turi mu mwuka umwe. Nuko nimukira abashyitsi n'abasuhuke, ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera, ndetse muri abo mu nzu y'Imana, kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa
n'abahanuzi, ariko Kristo Yesu niwe buye rikomeza imfuruka. Muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu. Muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Imana ishimwe cyane. So nkuko nari mbivuze, tugiye gutangira kwiga uko tuzagenda twiga imirongo itandukanye muri kino gice cyose dusomye, aho tuzagenda twiga gahoro gahoro gahoro. Ariko impamvu yo gusoma muri imirongo myinshi muri ubu buryo ni ukugira ngo twumve context yose Pawulo ari kuvugiramo. Of course turibuka yuko bino bintu bivuzwe nyuma yo kubabwira ubuntu bwabakijijwe. Ngerageje gutanga nka a short summary y'ibyo duheruka kwiga, nimpere nko umurongo wa munani cyane cyane. Pawulo aba ari kubwira abantu ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana, ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira, kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu y'Imana yiteguye kera kugira ngo tuyigendere. Mugerageje kureba kuhera ku murongo wa munani ushizemo n'umurongo wa cyenda, yego hari uburyo yagira message Pawulo ari gutanga, harimo ikintu cya umunezero uturutse ko tubona ko twakijwe n'ubuntu. Ni message ari kutubwira, nibyo ari kutwibutsa, nibyo ari kutubwira ngo mwakijwe n'ubuntu. Mu yandi magambo, there is a sense of mwakijwe n'ubuntu, none kubera iki mwakijwe n'ubuntu bikwiye kubatera umunezero? Ni uko mutangura kubera ku murongo wa mbere kugera ku wa gatatu, uburyo mwari mwarapfuye mukurikiza imigenzo yanyu nyine ariyo yari yubakiye kuri ku mwanzi, yari yubatswe nk'uko umwanzi yashakaga, si umwanzi gusa, ahubwo namwe ubwanyu imibiri yanyu yarabashuka ikabayobora uko kugira ngo muhaze irari ry'imitima yanyu. Ibyo byose twarabirebye. Noneho uhereye ku murongo wa cyenda nanone ukagera ku murongo wa cumi, hari iyindi nyigisho, hari ikindi kintu aba ari kuvuga nyamukuru dukwiye kubamo, ni uburyo dukwiye kuba humble, kuko n'ubundi n'ibyo dukora tubikora n'ubundi kuko twe turi his poema, nk'uko twabyize ubushize. Kandi niba turi poema mu yandi magambo, niba turi abo yiremeye, nibyo turi kubanywa n'ubundi turi kwibanywa kuko nibyo yiremeye kuko kugira ngo tubigenderemo. So ntihagere n'umwe yirarira cyangwa yirata. There is a sense bwa mbere yo kumva yuko umuntu ashobora ubwa mbere kwirarira bihagaze kuri justification. Rero menya ko kuri justification ari ku bw'ubuntu, ariko hari n'igihe umuntu yakirarira agiriye kubona imirimo myiza ari gukora nk'umukristo. Ukwiye kumenya nanone, ukwiye guca bugufi kumenya ko ibyo uri gukora n'ubundi uri gukora iby'Imana yamaze kwiteganyiriza kuva kera kugira ngo ubigenderemo. So none no munsi tugiye kwiga umurongo wa cumi na rimwe kugera ku wa cumi na gatatu. Tugerageje gusoma, reka twongere dusome kugera ku murongo wa cumi na rimwe kugera ku wa cumi na gatatu gusa. Haravuga ngo, nuko mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri, abo abakebwe n'intoki ku mubiri bita abatakebwe, mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo, mutandukanijwe n'ubw'Isirayeli, muri abashyitsi ku masezerano n'ibyasezeranijwe, ari nta byiringiro mufite by'ibizaba, ahubwo mwari mu isi mudafite Imana rurema. Ariko none kuko muri Kristo Yesu, mwebwe abari kure kera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo. So ikibazo nabaza ndi busubize, ariko ndashaka ko nyine tugitekereza. Ubwa mbere ni ugerageza gutekereza hamwe ikintu nyamukuru Pawulo ari kubwira bano bantu ni iki. Tubanze twibaze kino kibazo turi kurebera ino mirongo. Ikintu nyamukuru Pawulo ari kubwira bano bantu muri uyu mugoroba, navuga ati ari kubwira ishengero ry'Imana riri mu Rwanda ni iki. Mugaragaze murebe, aravuga ngo nuko mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri. Murebye ku murongo wa cumi na rimwe cyane, yongeramo ibintu
bigerageza kwimfasayizinga uko kuba abanyamahanga kugira ngo wibwire kugira ngo basi menye umunyamahanga mvuzi wariwe. Urabizi abakebwe n'umubiri bakwita utakebwe, menyere kuri umunyamahanga. None agahita mu ku murongo wa 12 ahita ni nka akomereza n'ubundi kuca yatangiye ku murongo wa 11 mu bireba bavuga ngo nuko mwibuko yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri. Ageze hano ni nkaho yari guhita avuga ibyo yavuze byose bikurikira ku murongo wa 12, ariko ahita ashyiramo virgule. Ni kwako ni pakunda kuzita mu gifaransa kera ngo na phrase compose. Yari interuro wari gushobora kugira akantu gato ariko ukaguma uyongera mu bintu byinshi kurushaho gukomplika abanyeshuri gusa. Icyo gihe rero nabyita ko washaka kungora njigira ibyihuta ndabirangiza. Nk'ubu nkavuga ati yewe ariko ntibihagije, muzabyumva nk'urugero iyo aba honorable ari bari gukoresha ibyo ayo magambo. Yewe no mu maletri uri kwandikira nka banki, yewe Mutoni Jerry Junior umuyobozi mukuru wa banki ya Kigali mbandikiye mbabwiye. Mu yandi magambo murabona yuko icyo kintu gifite relevance runaka cyo kuvuga ngo umuyobozi mukuru wa banki ya Kigali gifite relevance yo kuvuga gusa titre ufite mu kazi ufite. So hano nibyo Pawulo yakoze, mwebwe abanyamahanga ariko kugira ngo akompoze kugira ngo twumve ibintu byinshi biza kuza kwa identify nga cyane no kumenyesha abanyamahanga baribo. Aravuga ngo mwebwe abanyamahanga, mwebwe abakebwe n'intoke ku mubiri bita batakebwe. So which is the same thing ho kuvuga abanyamahanga. Ati mwebwe abanyamahanga, noneho ku murongo wa 12 ahita akomeza mwibuke ko icyo gihe. So icyo nari mbajije nanishatse ukavuga kugira gusa ntitubibone nk'ibintu bindi biza gusobanura ikindi kintu, ni uko abanyamahanga biza n'ubundi kuza kuvuga ati abantu batari bafite isayine ku mubiri ngaragaza nyine ko ari abakebwe. Ariko ku murongo wa 12 tuza kwinjira mu detaye ibyo ari kuvuga. Nari mbajije ikibazo cyo gutekereza kibaza giti ni giki nyamukuru Pawulo ari kuvuga muri iyi mirongo uko ari itatu. Mugerageje kubireba muri iyi mirongo hari mu itegeko, mugerageze mu birebe hari mu itegeko muri iyi mirongo uko ari itatu. Pawulo aravuga ngo nuko mwibuke, n'uburyo byanditse mu Kigiriki by the way byanditsemo ikintu cya imperative, byanditsemo. Murabizi ko imperative iyo umuntu akoresheje imvugo akoresheje ikintu imvugo ya imperative aba ari kuvuga ikintu utari busubizemo ahubwo uri bukore. Yahangira niwe yanabivuga cyane uburyo umuntu umusuperiyere mu gisirikare nakubwira ati buriya wumva wajya mu ntara kujya kureba icyo wakora, aravuga ati genda muri ntara muri akarere muri uyu mudugudu ukore bintu. Mu yandi magambo ntabwo uri bugende uvuga ati ariko oya, it's an imperative, utegerezwa kubikora. Kuko kubikora niko uza kuba wubasha icyo umuntu ari kukubwira. So biraza kuzana ikintu kimeze nka weight yo kumvira, biraza kuzana ikintu cyo kiremereza ukumvira. So ndi gusoma muri iyi mirongo itatu nitaye kuri content y'amagambo atandukanye arimo tugiye kureba. Ikintu mbona kirimo nyamukuru muri iyi mirongo itatu ni kwibuka. Pawulo avuga ngo nuko mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri abo abakebwe n'intoke ku mubiri bita abatakebwe. Agahita akomeza ayongera gusubira ku cyo yatangiye avuga, mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo. Pawulo ari kubibwira abandi, mwongere murebe cya kintu twareba mu mirongo ya mbere agarukanyemo ikintu cya mu itandukanye na tu. Mu yandi magambo Pawulo ntago ariko aba bantu ari kwandikira, there is a specific audience ari kubwira, ntago yishizemo. Kandi nk'uko twabonye ubushize
mpamvu imirongo ikurikira izadufasha kwibona. Ari kwandikira abantu banyamahanga directly. Mwebwe mwibuke na content na content iri muri mirongo irabitwereka. Mwebwe mwibuke. So rero ndi kureba iyi mirongo itatu ni nkaho nayise ngo it's a call to remember. It's a call to remember. Ni umuhamagaro wo kwibuka. Hari ikintu nk'uko nabivuze gisa nk'itegeko muri iyi mirongo yose. Ariko nubwo twasomye ya mirongo myinshi, kino kintu kiroroshe ko umuntu akirengagiza iyo asomye imirongo myinshi. Ushobora kutagenda ubonye weight cyangwa uburemere gifite n'icyo kiza kubyara mu mitima yacu. Kuko usomye iyi mirongo yose kugera ku murongo wa 11 kugera kwa 22, ushobora gutakaza the meaning, ushobora gutakaza the weight, ushobora gutakaza message irimo nyamukuru ariyo kwibuka. So je niyo nshaka ko tureba aho rero, kuko niyo iyi mirongo ya itatu ya mbere niyo ndi kubonamo cyane hari kuvuga ari kutuhamagarira. So itegeko ni kwibuka specifically, ariko ntabwo twibukira mu kirere, ntabwo ari kuvuga ngo mwibuke ngo bihagararaho. Arafite n'ibintu nyamukuru, arafite ibintu bigera muri bitanu ari gushaka ko twibuka bikomeye cyane ku banyamahanga, bikomeye cyane ku banyamahanga, kuri ba bantu abakebwe bita abatakebwe. Icya mbere ku murongo wa cumi na kabiri haravuga ngo mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo. Icya kabiri mutandukanijwe n'ubwisirayeli. Icya gatatu muri abashyitsi ku masezerano y'ibyasezeranijwe. Icya kane nta byiringiro mufite by'ibizaba. Icya gatanu mudafite Imana rurema. Ibyo nibyo bintu bitanu. Imitwe yacu nijya kwibuka, ntiwibuke igihe wari ukiri umwana, ntiwibuke igihe wasengera muri ADPR, ntiwibuke igihe wakora ibyaha runaka. Specifically aravuga ibintu bitanu avuga ko twibuka, ari byo kwibuka ko tutari dufite Kristo. Hano mu Kinyarwanda handitse ngo mwari mudafite Kristo, ngo mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo. Mu yandi magambo, hari igihe kigeze kuba tuba abanyamahanga badafite Kristo. Hano turaza kureba icyo bisobanuye. Ariko nashaka kubanza kwita gato kuri content, nako mu Cyongereza ijambo rikoreshwa hano kugira ngo twumve. Ntabwo ari kutaba dufite Kristo. Ijambo hano mu Cyongereza handitse separated from Christ. Separated from Christ. Ijambo ririmo muri mu Kigiriki ryandikishijwe hano hantu riza kuza gusobanurwa na without, ariyo kuba tudafite Kristo, ariyo mubona hano bandika hano. Hari ikintu cya without Christ and mudafite Kristo, ariko bisobanura iki? Kuko niba aza kutubwira ngo hari igihe tutari dufite Kristo, Pawulo mu kwandika usomye imirongo yose arafite ikintu ari kuvuga yuko abisirayeli bo bari bafite Kristo, bari bafite Kristo. How? Nicyo kibazo tuza kwibaza. Ni gute twari tudafite Kristo abisirayeli bafite Kristo? Kuko yavuze specifically twega abanyamahanga nta Kristo twari dufite. Uburyo ubibona mu byanditswe ni kuba udafite Mesiya. Kuko Kristo, n'ubundi ijambo Kristo ryanditse hano, ugiye kureba mu Kigiriki ukagenda kureba mu Giheburayi ukagenda mu Kiaramayi cy'icyo gihe, ni ijambo risobanura Mesaya. Ntitwari dufite Mesaya mu yandi magambo as promised, nk'usezeranijwe ko natwe. Mwamanze turaza kureba uburyo biza tuza kwisangamo. Kutagira Mesaya kubw'umubiri, nta Mesaya twari dufite, nta Kristo twari dufite. Mu yandi magambo mugerageze kwibuka, kuko mwibuke harimo kwibuka. Kuko iyo wibutse biza kurangira, the result iza kuba wibutse ni gushima.
niba tutari dufite Mesaya biza kuremereza kubera iki dukwiye kubyibuka ni uko kutagira Mesaya ni kutagira uzakucungura rero Pawulo avuga ngo mwibuke ko mutari mufite Kristo kuri twebwe ntitubyumve gusa ko tutabavuga ntidufite gusa efiga bita Kristo umuntu muri famiye zacu bita Kristo ni uwo Kristo arepresenta iki mu rugendo rw'agakiza k'Abisirayeli so kuvuga ngo mwibuke ko icyo gihe mutari mufite Kristo nk'ihanga twari dutandukanijwe n'Abisirayeli nta Mesaya nk'isezerano niwe uzaza kuducungura twari dufite niyo mpamvu mu kubyibuka biza guhita tugera ku murongo wa 13 wa 14 wa 13 nyine noneho uwo Mesaya yaje ku wacu bituma imitima yacu ihita yuzura umunezero no gushima kuko noneho natwe dufite gucungurwa hari nk'umurongo nahise nibuka Yesu ubwo avuga ngo muri Matayo 15:26 haravuga ngo ngo ntago bikwiriye ko ibiryo by'abantu bihike ubihimwa murabizi ari abantu kugeza n'uba bakiri ko baragwanya bibiliya ngo ikoresha offensive language ngo gye ni simba no bireme muri figurative way ntago wari ntago ku bwa kavuki wari utumwe kuza kwa mu muryango wemerewe kurya ibyo umubyeyi ategura icyakabiri haba ngo mutandukanijwe n'ubw'Isirayeli so nakunze uburyo babyanditse hano mutandukanijwe n'ubw'Isirayeli ariko natekereza ko kuko uko gye byande nanabibonye no munsi ntabwo nari bwigere ndabyita nari numva gutandukana n'ubw'Isirayeli n'ibisanzwe ngiye gusoma mu cyongereza mbona ngo alienated from Israel from the Israelites alienated nagerageje kwigutekereza icyo bisobanura muri Bibiliya y'Icyongereza handitse muri King James ndakeka ngo alienated from the commonwealth of Israel mutandukanijwe n'ubw'Isirayeli nagerageje kureba aya magambo alienated n'ibyo ari nyine separate mu yandi magambo ntagura umuturage w'icyo gihugu nicyo watekereza ariko ijambo hano commonwealth ryanditse mu cyongereza ryo ariyo habona ngo n'ubw'Isirayeli mu kinyarwanda bavuze nk'ubw'Isirayeli reka tubyumve muri buno buryo commonwealth ni ijambo ry'ikigiriki niba ari ngo politeo ni ijambo twita twumva ngo politiki nibyo twita twumva ariko ugiye kureba mu kigiriki iryo jambo icyo risobanura ni you were separated from the citizenship y'icyo gihugu ni impamvu bayita bayigira ngo commonwealth hari ikintu nahise nibuka nyine ariko ntakujya nkivuge murabona nk'ubu ntabwo ndi umunyarwanda buriya by the law hari ibintu ntemerewe nk'ubu mu itegeko ntabwo nemerewe gutunga ubutaka burenze bumwe kandi bufite ubuso bwa 300 iyo ngiye kugura nk'ubutaka ngasanga burengeje ubuso 300 aha mpita mpamagara pacis tuba kwandikeho hari ibintu abanyarwanda bafite by the constitution gye ntaza kugira kubera ndi umunyamahanga kubera globalization ya kino gihe hari ahantu ujya mu bihugu bikoroha ariko reka ntange urugero rw'igihugu kiri strict muri Tanzania nta munyamahanga yemeye gutunga ubutaka ni itegeko ryabo that's a commonwealth that ibyo ni bihabwa abanyatanzania utari umunyatanzania niyo mpamvu muzabona nk'abahinde bariye bamaze bashatseyo bagahita bamara imyaka 10 bategereje citizenship kugira ngo babashe gutunga ubutaka babashe gutunga mbese bakaba bakire hariya hantu so alienated from the commonwealth of Israel gutandukanywa n'ubw'Isirayeli tubitekereze muri buno buryo
biza kuremereza gute kuri twebwe nk'abanyamahanga muri context ya Bibiliya? What was the commonwealth of Israel? Niki cyari ubwisirayeli? Ubwisirayeli yari igihugu cyari gifite theocracy, ni igihugu cyari kiyobowe n'umwami bita Imana, ni igihugu cyari gifite Imana n'amasezerano y'Imana, cyari gifite ubutunzi bukura ku Mana directly kuko ari abisirayeli. So ngo twebwe abanyamahanga kubera bakavuki, kubera tutari abisirayeli, ibyo byari biri kure yacu. Uko niko twari dutandukanijwe n'ibyo Isirayeli, ibyo Isirayeli byo yari yemerewe byose, twebwe ntabwo twabigeraho kuko twari dutandukanijwe nabo. Ibyari by'Abisirayeli, muraza kureba uburyo byose agenda expanding ajya muri details. Commonwealth, impamvu nabonye ko bishobora kuba biremereye, ni uyu mugisha w'Imana wo kuba prosperous uturutse ku Mana. Yego, n'ayandi mahanga turabona ko yari agize, n'ayandi mahanga turabona ko yari afite ntuze, yari afite imitungo, amatungo menshi n'ibikikoma. Turabona nko muri Bibiliya ngo igihugu runaka cyari gifite nka Babiloni, Nebukadinezari n'abandi bose. Ariko ugiye kureba niba abandi bari bafite chance yo kwegukira ibyo bintu byose, uhita wibuka Abisirayeli, Imana yafata amatungo y'ibihugu byose ikayabaha. Nk'urugero ni kuri Sawuli. Sawuli intambara bagiye bagwana kubera Imana ari umugaba wabo. The commonwealth of Israel. Icya gatatu aravuga ngo mwarabashitse ku masezerano, kuri wa murongo wa 12 n'ubundi, murabashitse ku masezerano y'ibyasezeranijwe. Kino mu Cyongereza ni strangers to the covenants of the promise. So sinshaka kwinjira muri covenant theology cyane, kugira ngo dasanga tugiye kuba presbyterienne cyangwa ngo ba baptiste ngo habe intambara. Ariko hari isezerano Imana specifically yahaye umuntu umwe bita Aburahamu. Apana bavukana Aburahamu, niba nibuka neza bavukana ari abana 12, sinibuka neza. Aburahamu Imana yamutoranije ari umwe, Imana ihita igira isezerano nawe wenyine. Iravuga ngo muri wewe amahanga yose nihazahega umugisha. Ntago iryo sezerano ryagiye kuri Isaka, ntago ryagiye kuri no nako kuri Ishmaeli, ntago ryagiye kuri Esau, ryagiye kuri Yakobo. Specifically iryo sezerano, iyo covenant of promise y'Imana, yuko Imana igiye kuba ugiye kuwanjye ngiye kuwawe. Iryo sezerano Imana rihaye umuntu umwe n'urubyaro yagiye. So ari umuntu yavuze ngo covenant, nidutekereje ngo hari covenant nyinshi. Ngo hari covenant nyinshi, ahubwo ni juste kugira ngo twumve ngo icyo kintu cya changes ku muntu agiye kubona iyo covenant. So hari Aburahamu, hari Isaka, hari Yakobo, hari ukurikira bujya ni Yuda. Sinibuka uburyo bikurikirana, ariko uburyo iryo sezerano ryagiye n'amasezerano Imana yagiye repeatinga n'abo bantu, ariko ari isezerano rimwe. Ariko mwibuke Esawu ntarimo, Esawu ni umunyamahanga. Kuko mwibuke ni iki cyagaragaza umuntu ari muri iryo sezerano? Bahawe a sign of the covenant, ariyo yari circumcision. Niyo mpamvu kuri bo bavuga ko circumcision yagaragaza n'ubundi umuntu ari muri iryo sezerano. So mwebwe abanyamahanga bande, abanyamahanga bahe, mwebwe mwitwa abatakebwe n'abakebwe, kuko icyo kintu cyo cyari kigaragaza kuri mu isezerano Imana yahaye Aburahamu, Isaka, Yakobo. Mwebwe none iryo sezerano ni irihe? Ni guhabwa umugisha n'Imana, ni kuba uri ubwoko bw'Imana.
uwo mugisha wo kuba uri uw'Imana bwite. Abanyamahanga iryo sezerano ntabyo twari dufite. Ariko mukomeze mureba the common denominator, ntabwo twari turifite. Kubera iki? Kubwa kavukire n'umubiri. Byose bihagaze ku mubiri. Tugiye ku mubiri, bino byose we are alienated. Ntabwo twabibazamo, ntabwo tubizamo. Icyaka naravuga muri kwa mwibuke n'icyategeko mwibuke bino bintu mubyibuke. Tubyibuke bino bintu buryo biza kuremereza umutima wo gushima uburyo turi muri Kristo. Icyaka ngo nta byiringiro mufite by'ibizaba. So kino kintu mu Cyongereza ni hashobora kuba handitse without hope. Niba ariko nabibonye neza. Having no hope. Ukinyarwanda nahise nababwira ibizaba, nahise nongera ngo no hope of the future. Kubera iki? Kubera ta Mesiya ntawuducungura. Mu yandi magambo, ntukitege. Niba Mesiya utamufite, ntukitege gucungurwa, ntukitege kuzabaho, ahubwo urupfu ruzakumira. Mu yandi magambo, uzahorwa ibyaha byose wakoze. Ko mwibuke ku mirongo hejuru, ntibiva ku mirimo, ni ubuntu bw'Imana. So, uko niko bigenda twumva uburemere bw'agakiza twahawe. Nta byiringiro dufite. Reka nk'ubu dusome mu Bikorinto rimwe 15:19. Abikorinto rimwe, urwandiko rwa mbere rwa Pawulo yandikiye Abikorinto 15:19. Ngo niba muri ubu bugingo Kristo ari we twiringiye gusa, tuba duhindutse abo kugirirwa impuhwe kuruta abandi bantu bose. So uyu murongo ni kwe uyu murongo murebe, kwiringira Kristo birengeye buno buzima gusa. Mwibuke yuko the argument ya Pawulo hano hantu ni kugaragaza yuko Kristo niba yarazutse, Kristo yarageze mu ijuru. Niba yarageze mu ijuru, dufite ibyiringiro by'uko natwe ubwacu tuzazuka tukabana nawe iteka ryose mu ijuru. So Pawulo ari kuvuga avuga ngo nta byiringiro twari dufite, ubwo nta Kristo twari dufite, ubwo niba ta Kristo twari dufite, nta byiringiro twari dufite byo kuzazuka ngo tubane na Kristo. Ahubwo niba ari kuzuka, twari kuzuka kugira ngo duhanwe iteka ryose. Kuko agakiza k'Imana gahabwa abiringiye Kristo gusa, apana ababikora n'imirimo yabo. So, kubw'umubiri Mesiya ntawe dufite, kubw'umubiri dutandukanijwe na Kristo, bwa nta Mesiya dufite, dutandukanijwe na basi na Commonwealth y'Abisirayeli, dutandukanijwe n'amasezerano Imana yahaye Abisirayeli yose. Ariko dutandukanijwe n'icyitwa ibyiringiro byose. Icya gatanu kinaremereye ngo ahubwo mwari mu isi mudafite Imana rurema. So hano hantu tubyumve, ntago ari kuvuga yuko tutari dufite Imana nk'umuremyi wacu. Oya, ariko ugiye kureba mu byanditswe, nka dusome nk'urugero muri mu byakozwe n'intumwa 14:15. Haranditse ngo mwabagabo mwe, ni iki gitumye mugira mutyo? Natwe turi abantu buntu, tumeze nkamwe,
kandi turababwira ubutumwa bwiza ngo mureke ibyo bitagira icyo bibamarira, muhindukirire Imana ihoraho yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimwo byose. Mwibuke yuko hano yari cyagiye bari bagiye kuramya Pawulo na Sila na Barnaba, babita amazina y'imana zabo. Ati oya muti, icyo turi kubabwira ni uko mwahindukirira Imana. Ni muri iyo sense ku bwa kavukire ntabwo twari tuzi Imana rurema yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimwo byose, twahindukiriye ibishushanyo tugenda tubiramya tubyita Imana ya turi muri wa mubare w'abantu hakugira Imana rurema mu mutima no mu mutwe no mu gusenga. Twagize Imana turayicura tuyikorera mu biti mu byuma n'ibindi, tukabipfukamira dutegereje ko izaducungura. Abagalatiya 4:8 haravuga ngo icyakora icyo gihe kuko mutari muzi Imana mwari imbata z'ibitari Imana nyakuri. Abatesalonika urwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonika urwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonika rwa mbere igice cya kane 5, mudatwagwa n'irari ryo kuyigira nk'abapagani batazi Imana, abanyamahanga batazi Imana. Yangerageze kuvuga kuri ikintu cyo kumenya Imana, hajya kuko turi kuvuga ngo mwari mudafite Imana. Kutamenya Imana ikintu tumaze iminsi tuciga cyane. Kumenya bizana sense cyangwa biza kuremereza essence ya relationship. Bibiliya iravuga kumenya kubiri, ukumenya kw'abadayimoni, ukumenya k'umukristo. Ukumenya k'umukristo aho gutandukanye n'uko umupagani. Umukristo abazi Imana by'ukuri, abafite a relationship, abafite ubucuti n'Imana, abafite iyo sano n'Imana. Ariko abadayimoni baramenya nk'abagira ubwenge bwo kumenya ko Kristo ari umwana w'Imana, ngo turazi ko uri umwana w'Imana. Uko niko abapagani bagenda bavuga ngo turazi Kristo yaje avuga ko ari umwana w'Imana, ari kumenya kudakiza. Pawulo ari kuvuga kumenya muri gitabo cy'Abatesalonike byakozwe 17:23. Pawulo aravuga ngo rebamere ku 22:22, nuko Pawulo ahagarara hagati ya Areyopago aravuga ati, bagabo b'Abanyatenayi, mbonye muri byose ko mukabije kwibanda mu by'idini. Ubwo nagendagenda nitegereza ibyo musenga, nasanze igicaniro cyanditsweho ngo icy'Imana itamenywa. Mu yandi magambo, abanyamahanga ntibari bazi Imana rurema. Babonye esensi y'uko hari Imana, ariko ntibigeze bayimenya nk'Imana. Bahindukirira inyamaswa, baravuga ati buriya umugabo ufite umutwe nk'uw'intare niyo Mana yacu. Umugabo ufite umutwe nk'uw'inzoka niwe mwami wacu. Pawulo aravuga ati mwari mudafite Imana. Niko twari turi ku bwa kavukire, kuko ntitugeze twigishwa Imana. Abisirayeli bo barabyigishwa kuko muri mu gutegeka kwa 2:6 hano itegeka Imana iha Abisirayeli. Muze mubigisha Imana, muze mukomeze mubibutsa iby'Imana yabakoreye, the purpose of knowing. Ariko twe ntaho twari dufite uko Imana ntabwo twari twigeze tuyumva. Rero hari mirongo ugeraho ugahita wishima, kuko turi kwibuka, sibyo? Turi kwibuka yuko ibi byose Pawulo ari kuvuga biza kurangira n'ubundi kubona katabyiringira twari dufite, ko katagakiza twari dufite, katanisezerano ry'agakiza twari dufite. Ahita atangira umurongo wa 13 avanga ariko. Hari bwo wumva wabaye mu karisimatiyo, tugiye kwiga kuri ariko.
uko ariko yaremereye hano muri murongo ariko none kuko muri Kristo Yesu mwebwe bari kurekera mwegijwe hafi na maraso ya Kristo mwibuke ibyo twavuze byose hejuru bifitanye isano nuko tutabifite ku bwa kavukire ntago tubifite nk'abantu bavutse ibyo bintu tubifite ku bwa kavukire ku bw'isano dufitanye na Aburahamu ku bw'isano dufitanye na Isa cyangwa Yakobo ntago tubihabwa ko dufitanye isano nabo muri ubwo buryo ahubwo iki twigiza hafi twebwe abari kure ku bwa kavukire uwo mu Kristo ni umwana wa Dawidi ariko yahamijwe na mwuka wera igihe amuzura mu bapfuye ko ari umwana w'Imana tumaze kumva amakuru y'uwo mwana w'Imana tukizera amakuru y'uko yaje gupfira yaje gushaka no gupfira abanyabyaha yaje gushaka no gukiza abanyabyaha tumaze kumwizera twabaye muri we tumaze kuba muri we bya bintu byose abiseri bashaka kwishima ko bafite duhita tubigira twebwe abari kure turi inyuma y'ihanga rya abiseri ngo twigijwe hafi n'amaraso ya Kristo mu yandi magambo ibi bintu byose abiseri bashobora bavuga ko bafite ku bwa kavukire twari ntabwo twabihaye twabeshejwe na kavukire nk'uko nabo tuzabona ko batabihawe na kavukire mainly cyangwa at the end twebwe twabihawe no kuba turi muri Kristo n'amaraso ye ku bwa Kristo kubwo gukizwa no kwizera tukabarwa mu bari muri we mu bakijijwe nawe mu bakijijwe kubwe twebwe abari kure ngo ubu ntitukiri kure ngo turi hafi nk'uko abisirayeli mu yandi magambo mugerageze murebe picture ari kuvuga abisirayeli baba hafi y'imana kubera batoranyijwe kuko imana yaje iba hagati muri bo ariko twebwe nk'abanyamahanga ntago ngo twari dufite imana hagati muri twe ariko twigijwe hafi n'imana ku bwa Kristo kuko Kristo ari imbere y'imana iteka ryose so vandimwe kugira ngo nasoze singire amagambo menshi mvuga Pawulo ari kuvuga ngo ibuka kuko numara kwibuka koko ko bino bintu bikuvugaho ubona inge n'ubuntu bw'Imana bwagukuye not only kure ngo not only kure ibyaha gusa ahubwo kubona Kristo yaratandukanyije kuko that's the whole message ya kino gice yaratandukanyije ubu racism yarashize ubu nta utona ku bwa kavukire hatona uwizeye Kristo gusa nta utoneshwa n'uko avuka ku banyisirayeli uwiringira Kristo wese uwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo wese ni utoneshwa imbere y'Imana ni ndaketa hano mu kinyarwanda impamvu mvuze gutoneshwa izina ryawe ni mutoni abatoni kera i Burundi yarabantu bazi imbere yarabantu umwami yashaka ko bicara imbere ye gusa mu gifaransa ni cyongereza ni ijambo preferred kuko urumva umwami yahitamo abantu akavuga ati mwe muzicara buri gihe muzamwicara imbere yanjye ndabareba ndishimira kubabona uko niko turi ku bwa Kristo twegejwe hafi y'Imana ntabwo tukiri kure ntabwo tucumva inkuru zibara ngo numvise umugabo ngo yitwa Salomo ngo ufite ubwenge bwinshi ngo mfashe ifarashi yanjye ngo ngiye kureba umugabo w'umunyabwenge ngo ubwenge ndebe aho bukura wa mwamikazi ntago bigusaba kujya muri Israel muri Yerusalemu ngo wahurire n'Imana uburyo bwonyine wakegera hafi y'Imana ni kuba muri Kristo nutumara kwibuka rero yuko ariko twari turi noneho ubu tukaba turi muri iyo kondisiyo kubera Kristo turavuga ngo hashimwe Kristo wadukijije akatugira abana b'Imana ubu
mfite uburenganzira ku masezerano y'Imana. The covenant of promise, it's mine. Ubu mfite Imana rurema. Ubu mfite Kristo, mfite Mesiya. Ubu mugisha wose abisirayeli bashobora kuba bavuga ko bafite, ndawufite. That's the gospel of Jesus Christ. Ikuraho itandukanira ry'amoko imbere y'Imana. Nta wutoneshwa n'uko yavutse, hatona uwiringiye agakizwa n'umusaraba n'amaraso ya Kristo. Reka ntange flow abafite ikibazo bashaka kubaza, abafite n'inyunganizi murahawe karibu. N'abari online mushobora kubaza, mushobora no gutanga inyunganizi.